dukomeje inyigisho yacu yitwa kubaho mu buzima bw'ibyo twizera. Mba nakurikiranye igihe cyose giye ngeze mu nzu y'Imana, nkurikirana buri kintu cyose, yaba ushima Imana, baba baririmbyi, buri kintu cyose kivugirwa mu nzu y'Imana kiba gifite aba harimo ushobora guhura n'ubutumwa bwawe. Mba nakurikiye indirimbo z'abaririmbyi, nakurikiye indirimbo ya Korali Rehoboti, indirimbo y'abasaruzi n'ikorasi bateye. Ibyo bintu byose turirimba, ibyo bintu byose tuvuga, byerekana ko tutari ku rwego rworoheje. Amen. Aleluya. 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 Yesu ashimwe cyane. Hanyuma rero ingorane gusa ibaho ni ikibazo nakunze kuvugaho muri seminari. Filipo yabajije inkone yo mu Etiyopiya amaza ngo ibyo usoma ibyo urabyumva. Ibi bintu iyaba twabyumvaga tukabaho muri ubwo buzima, nibibe ku rurimi, nibibe mu biganiro, bikaba ubuzima. Nta nyanja itukura itatandukanira imbere yacu, nta Yorodani itatandukana, nta Yeriko itagwa, nta Bamareki batatsindwa. Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Kubaho mu buzima bw'ibyo twizera. Muri iyi minsi jyewe niyo masengesho yanjye, ninginga Imana ngo ifashe abo ndimo imfashe mbeho mu buzima bw'ibyo nizera. Kandi nkinginga Imana kugira ngo nikizanye n'abanyumva, nk'uko Pawulo yabwiye Timoteyo, kugira ngo n'umukumbi w'Imana, umukumbi wa Kristo, nabo babeho mu buzima bw'ibyo bizera. Yesu ashimwe cyane. Reka mbasabe izi nyigisho abafite uburyo bwo kuzikurikira mujye mwongera muzisubiremo mwa muri no mu masengesho. Nimubaho mu buzima bw'ibyo mwizera, muzabaho mu buzima butavogerwa, mu buzima butikanga ibihunyira, butikanga ibipusi, butikanga abarozi, butikanga n'urupfu, butikanga n'urupfu. Kuko ababaho mu buzima, nuko twagize umwanya muto nari kuza inyigisho nyitegura, nari maze kugeza ku mashapitre 50, urumva nakayigisha iminsi 50, kandi nakomeza guhishurirwa ku buryo ashobora kugera no mu mashapitre 100. Yesu ashimwe cyane. Itorero, umugambi w'Imana ku buzima bwacu cyane cyane muri ibi bihe bya nyuma, nuko abizera Kristo, aba abera babaho mu buzima bw'ibyo bizera. Kuko nk'uko nababwiye mu ijambo ry'ibanze, twizera ibintu biri ku rwego rwo hejuru. Abantu twizera Imana ishobora byose, twizera Imana itegeka byose, tukaba turi abahungu n'abakobwa bayo. Haleluya. Tugombye kubaho muri ubwo buzima. Abo twari kumwe ejo twizeye, twari ku gice cya kangahe ejo? Cya kane. Twize kubaho nk'abaturage b'ijuru mu buzima, ubwo buzima, kumva ko iwanyu atari ino, kumva ko uri umushyitsi n'umwimukira. Amina. Kumva ko mu gihe gito tuzataha iwacu, uwo muntu ntacyo wamukangisha.
mu karengane kabaye i Roma, karengane kitoro kabaye i Roma, mu gitabo kitwa Le Martire do Catacombe, hari abakristo bajyaga bajugunyira intare, basonzeshaga intare, bakabafata bakazibajugunyira. Umunsi umwe umwana witwaga Polio, uwo mwana yari umwana mutoya, we yajyaga agemurira abantu bari bihishe mu buvumo. Noneho umunsi umwe baramufata, bamaze kumufata bamubaza aho abagemurira baba yanga kuhavuga. Mu gihe bamujyanaga kumujugunyira intare, yagiye anezerewe cyane. Icyo gitabo kivuga abandi bakobwa babiri bavuga indi imwe, nabo barabafashe bagiye kubajugunyira intare. Iyo operasiyo yari iyobowe n'umujenerali witwa Ngaris. Noneho bari muri stade bagiye kubajugunyira intare, abo bakobwa ngo bagenda bavuga ngo tehuka warupfuwe utujyane aho badapfa. Haleluya, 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 haleluya. Uwo mujenerali wari uyoboye icyo gikorwa abonye ubushizi bw'amanga bw'abo bana b'abakobwa, abona ko ahita afata umwanzuro wo kuba umukristo ako kanya. Ahita avuga ngo nanjye mbaye umukristo. We ngo bafashe intebe bayicomera ku mashanyarazi, irashyuha cyane. Amen. Se ntabwo nawe ubushije kujya mukora mu byuma twatangiye kuvuga. Amen. Noneho ngo bamwicaje kuri iyo ntebe, akicaraho ukuguru kuratakara arashya. Noneho ngo abandi muri stade hakaboneka abandi bahita bavuga ngo natwe tubaye abakristo. Kuba abantu babaho mu buzima bw'ibyo bizera, urupfu ni feke. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Kuko rubinjiza aho badapfa. Imana imuje ishimwe cyane. Amen. Uyu munsi rero turiga igice cya gatanu cyo kubaho mu buzima bw'ibyo twizera. Ni igice nise kubaho nk'abantu bakomeye cyane. Yesu ashimwe. Amena. Haleluya. Mu kinyarwanda cyiza nabyise kubaho nk'ibikomerezwa, abantu b'ibikomerezwa. Ujya bajya bavuga ngo kanaka, kanaka ngo kanaka yabaye igikomerezwa. Ni umuntu ukomeye cyane, harakomeye, kanaka arakomeye. Amina. Reba amaso y'umuntu mwicanye, mubwire ngo ibyanditswe byera, ibyanditswe byera byerekana ko nawe ukomeye cyane. Kandi impamvu ukomeye ni uko uri umuhungu cyangwa umukobwa w'Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo. Abahungu n'abakobwa b'Imana barakomeye, ni ibikomerezwa. Haleluya, haleluya. Kubaho mu buzima bw'ibikomerezwa. Reka dusome igitabo cy'umuhanuzi Danieli, turasoma ibice 11 umurongo wa 32. Danieli 11 umurongo wa 32. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Danieli 11:32. Abaca mu isezerano azabayobesha kubashyeshyenga, ariko abantu bazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutwari. Mana, nongeye gucishwa bugufi no kuba imbere y'intama zawe, imbere y'ubwoko bwawe. Mwami, ndagushimira ko wadutoranije, ndagushimira ko waduhamagaye, watugeneye iki cyumweru kidasanzwe cyo kubana nawe, twiga kubaho mu buzima bw'ibyo twizera. Ndagusabye ngo umwuka wabane natwe muri uyu mwanya, yaya masaha ijambo ryawe rikore imirimo ikomeye ku badukurikiye muri iri teraniro, ndetse n'abadukurikiye mu mpande z'isi ku bihumuriza ibihumbi. Ubane natwe muri uyu mwanya Data, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen.
Yesu ashimwe cyane. Umuhanuzi Danieli yararimo mu bice uhereye mu bice bibiri yagiye avuga cyane ibintu by'iminsi ya nyuma. Igice cya kabiri yasobanuriye Nebukadineza iby'igishushanyo yarose. Cyari kigizwe n'ibice bine bitandukanye byavugaga ku bwami bune buzagenda bukurikirana. Ubwami bwa Nebukadineza bwasimbuwe n'ubwa Medi n'Abaperesi, hanyuma ubwa Medi n'Abaperesi busimburwa n'ubw'Abagiriki, hanyuma ubw'Abagiriki busimburwa n'ubw'Abaroma. Hanyuma Daniyeli ndetse yabonye n'ubwami bwa gatanu, kuko yabonye ibuye ritahiritswe n'umuntu riraza rikubita cya gishushanyo rirakimenagura. Iryo buye yabonaga ni Kristo. Imana ishimwe cyane. Ku ngoma zabo bami niko asoza avuga ngo Imana izimika ubundi bwami. Yesu ashimwe cyane. Kandi ubwo bwami buri hafi bene data. Haleluya. Ubwami bugiye kuza bugasenya ibyishyira hejuru byose n'ibyigamika. Imana ishimwe cyane. Hanyuma gukomeza rero mu bice birindwi yagiye avuga iby'inyamaswa yagiye abona, gutyo arakomeza aravuga ibice birindwi, umunani, icyenda, ibice icyenda byo yakoze amasengesho y'iminsi 21, no mu bice cumi yaragisenga, hanyuma 11, amen, aleluya, na 12 ahishurirwa noneho ibihe bikomeye bya nyuma uko bizagenda. Aha mu bice 12 yavugaga kuri Antikristo n'imibereho ye n'imikorere ye. Ariko ku murongo kuri B y'umurongo wa 32 avuga ijambo rikomeye: uko ibihe bizaba bisa kose, uko ibihe byamera kose, uko ibihe byakifata kose, ni nkaho yavuze ati biramaze, kuko abamera kandi bakora iby'ubutwari. Komera Imana amashyi, niba ibyo bintu byumva neza. Abantu ngo ariko, haleluya, ariko vuga ngo ariko abantu bazi Imana yabo, abantu bari muri iteraniro bazi Imana yabo, nibavuge ngo haleluya. Umuntu uri muri iteraniro uzi Imana ye neza navuge cyane ngo haleluya. Bibiliya rero irabavuze, ibavuzeho. Reba mubwira umuntu mucare ngo bibiliya irakuvuze, sha bibiliya irakuvuze, bibiliya ikuvuzeho. Ni wowe bibiliya ivugaga, ni wowe bibiliya yavugaga ngo abantu bazi Imana yabo bazakomera kandi bakore iby'ubutwari. Komera Imana amashyi, n'ibyo bintu byumva neza. Mwarimu twisa mu ishuri rya bibiliya yatubwiye ubusobanuro bw'iri jambo mu giheburayo ngo gukomera ni ukora iby'ubutwari, ngo ni ugukora ibikorwa bikomeye bishikamye bigumyeho bitanyeganyega kandi biramba. Yesu ashimwe. Abantu bazi Imana yabo, haleluya, haleluya, abantu bazi Imana yabo. Niba hari umuntu uzubaha, niba hari umuntu ukwiye gutinya, ni umuntu uzi Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, umuntu usenga iyo Mana, umuntu ukorera iyo Mana, umuntu upfukamira iyo Mana, haleluya. Uwo muntu, abo bantu Bibiliya iravuze ngo bazakomera, ko byaba bisa kose, ko byamera kose. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Ariko ntabwo mubizi ko ntareba. Ubundi abantu bareba kugira ngo amenye ko abantu bamukurikiye, nuko abona bagira gutya bagira. Njyewe rero kugira ngo menye ko mukurikiye, nuko numva mukomera Imana amashyi, nuko mvuga namwe mukavuga haleluya, haleluya, haleluya.
ijambo ry'Imana muraryemera ko ari ijambo ry'Imana muraryemera ko ari ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana umuhanuzi Danieli muramwemera aravuze ngo ariko amina ariko vuga ngo ariko bisubiremo uvuge ngo ariko abantu bazi Imana yabo bazakomera haleluya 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 komera Imana amashyi komera Imana amashyi nibuze Imana yawe niba waramenye iyo mana abantu bize iyo mana barakomeye Yesu ashimwe cyane papa yapfuye muri 79 nangira umwana muto nari umunyeshuri nari nkiga nigaga igahini noneho kandi no kwiga bitangiye kunanira kubera ikibazo cy'amaso noneho papa arapfa amaze gupfa abapfumu batubwira ko bamuroze hanyuma duhita tujya kuraguza aho bita Nyinya mu Gisaka tugezeyo umupfumu arambwira ngo iso bamwishe hanyuma ni wowe kuko ari umwana mukuru ni wowe washigaje kwica akatubwira ngo ntihagira imbeba mubona mu igenda mu nzu ngo ntimuzayice ngo ntihagira n'inzoka mubona ngo ntimuzayice sha wa muntu arampabura aramabura imbeba zakirwa nkavuga ngo ni amahembe ibisiga byaguruka ubwoba bukanyica ndahabuka ndahungabana umva nari nkiri n'umwana muto ndahungabana mu buryo bukomeye cyane ngahorana ubwoba ndahamuka hanyuma muri 80 82 82 ngira umugisha hasigaye ibyumweru biri byonyine ngo niyahure numva mbuze iyo mva niyonja kwiga byananiye byashobeye imodoka imaze kungonga ayamenyo yanjye y'imbere aracika iry'uburyo rivamo ndarasaduka hanyuma birangije mbura iyo mva niyonja mfata umwanzuro kuko njye nanga ibintu bindushya mfata umwanzuro wo kwiyahura muri ibi byumweru bibiri nari ndimo ntekereza icyo nziyahuza nabanje gutekereza kwijugunya muri kadiridimba nibuka yuko nzi koga kandi umuntu uzi koga ntabwo yahuza amazi iyo atangiye kwinjira mu mazuru arakurya uhita woga ukavamo noneho ntekereza kuzijugunya mu byobo by'inkwavu hariya bacukura amabuye y'agaciro murahazi hariya za nyarunazi n'ahandi noneho nibuka ko hari umuntu wigeze kugwamo aravunagurika ntiyapfa Satana nyemeze rero kuziyahuza amashanyarazi hariya munsi y'ikibuga cy'umupira rw'inkwavu hari transfo yari ifite volte 600 bari batayubakira n'ihene zarahanyuraga umuriro ukazitwika hari hamaze kwiyahurayo abagabo babiri mfata umwanzuro nanjye wo kuzajyayo rero hanyuma habura gato sigaye ndaranasinziriye abarokore bagera iwacu abarokore bokabyara nibwo bari bamaze igihe gito bari bamaze nk'imyaka ibiri baje muri Kabarondo bagera iwacu bararirimba ku musore twari duturanye njyayo mbatega amatwi indirimbo zo mu gitabo nari nzizi kuko nize mu mashuri y'abaporosi gahini hanyuma birangije umugabo umwe witwa Bosco arambwira ngo Imana iragukunda wa musore we ngo wari uzi impamvu utapfuye ngo iyi modoka yakugongaga ntoya ngo Imana yashatse kuzayikorera yashatse kuzakizwa ukazajya mu ijuru ukayikorera amina abatekinisiye barimo barankosereza ni umuriro mukeya amena ha iryo jambo ryahise rifata umutima wanjye amina haleluya nahise numva rifashe kundi baza umutima wanjye arambwira ati ku cyumweru uzatubera umushyitsi hari kuwa gatanu ndabyibuka ku cyumweru nza hano mu Rutagara hari ishyamba ry'inturusu n'agasengero kabi cyane nagezemo ndakanga n'uwabwirizaga sinamukunze kuko nangaga abantu bavuga cyane nari menyereye abapadiri bavuga bitonze
n'aba pastori babo prosoma bavuga nabo bitonze aba pantekote rero bavuga nk'abasazi sinari mbamenyereye ndabyanga nikundira korali baririmbaga neza hanyuma ku itariki 15 z'ukwa 8 yabaye igiterane muri 82 mu rubimbi kibungu njayo rero imana ni umuhanga bwira umuntu mucenga imana ni umuhanga hari rusengero rwiza rurimo simitukura ruri hamadirishya afite turabyo tumeze nkayo kugaturika noneho ndavuga aya babantu burya barasobanutse uwo munsi ndakizwa hanyuma nyuma y'ibyumwe rubinuzura umwuka wera ntangira kuvuga ubutumwa ntari nabatizwa n'amazi menshi ntangira kwirukana abadayimoni ntangira gutinyuka abarozi ntangira gutinyuka amahembe haleluya haleluya mpinduka umuntu ukomeye ndakomera namenye imana ndakomera sha abazi imana abantu bazi imana yabo bazakomera yesu ashimwe cyane umuntu uri muri riterano wamenye imana yo mu ijuru navuge ngo haleluya sakuza cyane uvuge ngo ndakomeye burya murakomesha urakomeye nubwo abantu baba batabizi urakomeye nubwo isi itabimenya ibyo birabireba ariko turakomeye abantu bazi imana yabo haleluya barakomeye ku manywa na nijoro barakomeye imbere y'ibibazo barakomereye intambara yateye barakomereye imiraba n'imiyaga byahushe haleluya abantu bazi imana yabo Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Barebe mu kibaya cya dura. Bahagaze imbere y'itanga ry'umuriro. Barakomeye. Barahakomerera. Imana ishimwe. Haleluya. Imbere y'urwobo rw'intare. Daniyeli arahagera arakomera. Ba Yeremiya bari bakomeye. Ba Dawidi imbere ya Goliyati bari bakomeye. Abantu. Bazi imana yabo. Bazakomera haleluya baho bwira umuntu mucenge ngo baho muri ubwo buzima baho mu buzima bw'ibikomerezwa baho mu buzima bw'abagabo n'abagore bakomeye kuri iyi si ya rurema haleluya nibamare gukomera bakore iby'ubutwari Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Bakora iby'ubutwari. Niba hari umuntu kuri isi ya rurema wasobanukiwe ko akomeye, ko ari igikomerezwa, nanjye ndimo. Akomeye umuntu anakomeye. Sha, uvuga ngo sha. Amena. Uziko mbaho. Kuva maze kwakira Yesu umwami n'umukiza mbaho nta dayimoni nkanga naranezerewe ukuntu natinyaga amahembe n'abarozi amahembe niyo yatangiye kuntinya arantinya amahembe Yesu ashimwe cyane aleluya aleluya muzabaze Obedi mwarimu w'ikinzovu Kinzovu ari umuntu warwaye abadayimoni barimo kumusengera n'andi masengesho maremare barimo kumusengera noneho ngo dayimoni ziravuga ngo ntago tumuvamo ngo keretse nimuhamagara kayitare ngo keretse muhamagaye kayitare ngo nibwo tumuvamo baramusengera biranga imodoka ya tagisi ngo iraza ihagarara hariya nyine hafi y'urusengero noneho dayimoni ngo irikanga iravuga ngo iyo modoka izanye kayitare ngo barayibesha ngo barayibesha ngo ihita imuvamo umuntu wicaye ibumoso bwawe mumbarize izina rye mubaze izina rye nawe umubwire ryawe ariko mujye mubikora haleluya muhamagara umuvuze mu izina mubwire uko mumbwirira muhamagara umuvuze mu izina mubwire ngo niba uzi imana yawe abadayimoni urakomeye uri umuntu ukomeye kandi abadayimoni bagutinye uhereye none aha ngaha abarozi bagutinye imyuka mibi gutinye za nyabingizi zigutinye abarangi bagutinye
Hallelujah. Satani n'abadayimoni bagutinye abantu bazi imana yabo baho nimubeho mu buzima bw'ibyo mwizera ariko mujye mubigendera Yesu ashimwe mujye mubigendera haleluya mujye mubigendera mubiryamere mubivugire singire ngo mwikakaze singire ngo mwikomeze kuko abazi imana yabo baca bugufi kandi n'ubundi burya abantu bakomeye bariyoroshye babantu bahora basakuza wapi ntakigenda abahungu banjye mugisha nayo isi mugisha n'uwo urimo gufata amashusho mugihaguruka haguruka utere haleluya we na mushiki we bavutse mu mwaka umwe kandi atari impanga mwavutse ku itariki 20 z'ukwa gatatu 2024 ngira ngo undi avuka ku itariki 20 z'ukwa gatatu 2024 umwe yavutse mu kwa gatatu ku itariki 20 z'ukwa gatatu 2024 undi avuka ku itariki 20 z'ukwa gatatu 2024 z'ukwa kabiri 2025 gose murumva umwaka warushize noneho bavuka bameze nkaho bangana nahamagara ngo umuhungu wa nahamagara ngo umukobwa wanjye undi nakavuga ngo ngumaze nanjye mpamagara none nkavuga ngo none guhamagara umwe nisinze kuvuga nkavuga ngo abahungu n'abakobwa ngo karame ntabwo nagomba guhamagara umwe nahamagaye undi nabahamagarirwa icyarimwe noneho naba ndimo gusenga mpfukamye ndimo mvuga mu ndimi nayo kuva nkumva umwe yanyuriye andi ku ijosi undi ari mu mugongo nabo barimo baravuga indimi noneho tubatangiza rero ku ntwari bajya kwiga ku ntwari niba ari garidiyeni simbyibuka mu nyari garidiyeni bagiye kwiga noneho Joyce rero kubera ko akunda kuvuga cyane akaza avuga kikose ubu yari itonze yarashishetse akaza avuga ibintu byinshi bize noneho ngira ikibazo rwose mukabyara umuhungu wanjye ko mbona nta kigenda byo yisaza agasubiramo ibintu byose bize uyu muhungu wanjye nkaba mbona we nta kintu arimo gusubiramo ubwo hari ikintu yamenye hanyuma bakoze ibizami mugisha abona 70 byo yise umenye yarabonye 40 none mbabaje nese mugisha kujya isaza akabivuga ahita ambwira njyawe ntabwo mba nshobora kwirirwa nsakuza nka ka Joyce abantu bakomeye ntabwo birirwa basakuza sha amen abantu bazi imana yabo umuntu wumva yarayimenye yarayisobanukiwe navuge ngo haleluya ndambure mu kuvuga ngo ndakomeye bwira umuntu mucanye ngo waba ubyemera waba utabyemera birakureba mubwire ngo waba ubizi waba utabizi birakureba ibyanditswe bimbwiye ko nkomeye kandi muzakora iby'ubutwari muzakora ibyo bakuru banyu batakoze muzakora ibyo baso wanyu na baso batakoze muzakora ibyo banyoko na banyoko wanyu batakoze kubera ko muzi imana yanyu muzakora iby'ubutwari Yesu ashimwe cyane haleluya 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 kubaho mu buzima bw'ibikomerezwa Yesu ashimwe cyane iyo urebye mu byanditswe byera ukareba mu ijambo ry'imana abagabo n'abagore bari bazi imana yabo bari ibikomerezwa bari abantu batangaje bari abantu bateye ubwoba haleluya kiriya gitabo cy'abaheburayo twasomye ejo bundi haravuga ngo abagore bagarurirwaga ababo abagabo babo bapfuye abandi bazimyaga imiriro yaka abandi bagafunga iminwa y'intare ngo yewe ngo n'isi ntiyari ikwiriye ko bayibamo Yesu ashimwe haleluya haleluya tuzi ibyaba Mose tukavuga ibyaba Abrahamu tukavuga ibyaba Yakobo tukavuga ibyaba Dawidi tukavuga ibyaba Stefano igihe cyaturenga icyo duhamya tudashidikanya n'uko abantu
bazi imana yabo. Haleluya, haleluya. Bazabaho bakomeye. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Komera imana amashimeshi. Reka dusome Zaburi ya 71 turebe isengesho rya Dawidi asaba imana gukomera. Zaburi ya 71 18 kugeza ku 21. Zaburi ya 71 18 kugeza ku 21. Haleluya, muracyankunze? Nanjye ndabakunda cyane, ndashaka mubaho mu buzima bw'ibyo mwizera ku buryo nta muyaga uzongera kuguhungabanya. Haleluya, nta jwi aho ryavugira hose nuko ryasa kose nta uzongera kugukanga. Mana ntundeke, ngo mana ntundeke kugeza igihe merera imvi z'ubusaza, ngo kugeza igihe nzamerera imvi z'ubusaza. Ntarabwira abigiye kizaza, ntari na ntundeke, ntari nabwira abigiye kizaza iby'amaboko yawe, iby'amaboko yawe. Ntarabwira abazavuka bose gukomera kwawe. Mana urugero rwo gukiranuka kwawe rugera mu ijuru. Niwe wakoze ibikomeye. Mana ni nduhanye nawe. Niwe watweretse ibyago byinshi bikomeye. Watweretse ibyago byinshi bikomeye. Uzagaruka utuzure. Uzagaruka utuzure. Utuzamura udukuri kuzimu. Utuzamura udukuri kuzimu. Ugwirize gukomera. Ungwirize gukomera. Uhinduke umare umubabaro. Amen. Ungwirize gukomera. Rambura amaboko yawe. Rambura amaboko yawe. Rambura amaboko yawe. Shairo onyusomere mayo magambo. Buri muntu arambura amaboko ye. Reka mbasabe mu bikore munahagurutse. Dufatanye isengesho. Murajya musubiramo ibyo mvuze, ntago musubiramo ibyo Shairo tavuze. Shairo taravuga muceceke, ngewe nimvuga musubiremo. Mana ntundeke. Sakuza cyane, rambura amaboko yawe ngo mana ntundeke. Mubivuge cyane, mana ntundeke. Kugeza igihe nzamerera imvi z'ubusaza. Ntarabwira b'igihe kizaza iby'amaboko yawe. Mugomba kubwira ab'umwaka uzakurikiraho, mukababwira ibitangaza Imana yakoze, ibyo irimo gukora n'ibyo izabakorera. Haleluya, haleluya, haleluya. Iyo nza gupfa muri COVID igihe nari mu bitaro Kibungo, ntabwo mba ndimo kuvuga ibi bintu. Amina. Ariko Imana yemeye ko imvi zanjye zizarinda ziba uruyenzi. Komeza. Mwari muzi kimwe mu byangaruye. Satani amaze kunyereka ko ngiye gupfa neza, ntegereje madamu ngo aze ndagiye, nahise nibuka amasezerano Imana yampaye, nsanga ntabwo arasohora. Nibuka ko Imana yambwiye imyaka nzamara inshuro eshatu, ndavuga ngo kubera iyo mpamvu rero iyo myaka ntirashira ntacyo nkibaye. Ndaremba ariko nitegura kuva mu bitaro kugira ngo nzababwire ubuzima bwo kubaho mu buzima bw'ibyo twizera. Haleluya, haleluya, komeza. Ntarabwira abazavuka bose gukomera kwawe. Rambura amaboko uvuge ngo ngomba kubwira n'abandi abariho n'abazavuka gukomera kw'Imana. Ngo mana urugero rwo gukiranuka kwawe rugera mu ijuru. Nimuvuge cyane. Ni wowe wakoze ibikomeye. Ninduhwanye nawe. Ninduhwanye n'Imana yacu sha. Ninduhwanye n'Imana yacu basaruzi. Rehoboti ninduhwanye n'Imana yacu. Peniyeli ninduhwanye n'Imana yacu. Ababonye ibitangaza byayo, haleluya.
Kristo ninde uhwanye n'Imana yacu. Sakuza uvuge ngo ntawe. Ntawe. Komeza shayo. Ni wewe watweretse ibyago byinshi bikomeye. Watweretse ibyago byinshi bikomeye kandi turabirenga. Uzagaruka tuzure. Koma ku rutugu rw'umuntu muhagararanye, mubwira ngo Imana iragarutse. Imana iragarutse ku buzima bwawe. Imana igarutse ku buzima bwawe. Imana igarutse ku itorero ryayo. Imana igarutse ku bahungu n'abakobwa bayo. Arakandamijwe. Bwira umuntu mubwira muhagararanye, bimubwira usakuza cyane, ngo Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo ikugarutseho kugira ngo ikuzure. Mubwira ngo zuka, zuka, zuka mu izina rya Yesu. Imana zawe nizizuke. Imbaraga z'Imana zizuke muri wowe. Ibitangaza bizuke. Guhanura nibizuke. Haleluya. Imigisha yawe nizuke. Amasezerano yawe nazuke. Simbuka witere hejuru ujye ngo Imana ingarutseho. Imana ingarutseho. Imana irimo iragaruka ku bantu. Imana irimo iragaruka ku bantu bayo. Komera Imana amashyi menshi. Komeza, komeza shayo. Utuzamura udukuri kuzimu. Komeza. Abumva bagarutsweho. Haleluya. Amen. Inyaganye zuvuge ngo ndazutse, ndazutse sha. Bwira umuntu mucanye ngo ndazutse. Ngo subiranye imbaraga zanjye. Subiranye gukomera kwanjye. Mubwira ngo ndazutse. Mubwira ngo amasezerano yanjye arazutse. Ubuzima bwanjye burazutse. Haleluya. Abantu barimo barazuka. Ndimo ndabona abantu bagarutsweho. Hari abantu bagarutsweho. Hari abantu bajyaga barota inzozi zigasohora. Muri iyi minsi bari basigaye baryama nk'inka. Kurota inzozi zigasohora bibagarutseho. Kuzura umwuka wera bikugarutseho. Kongera gukunda Imana bikugarutseho. Kongera gukunda umurimo w'Imana bikugarutseho. Imbaraga amahoro yawe akugarutseho. Imigisha yawe ikugarutseho. Haleluya. Zuka. Nimuzuke mwongere mukomere mu izina rya Yesu. Komeza. Tuzamure udukuri kuzimu. Ngo unkuri kuzimu. Ngarukaho unzure. Uvuga ngo ngarukaho unzure. Ngarukaho unkuri kuzimu. Unkuri kuzimu. Ungwirize gukomera. Eh? Ungwirize gukomera. Ungwirize bivuge bwira Imana. Ngo ungwirize gukomera. Ungwirize gukomera. Nimwicare mubivuga vuga ngo ungwirize gukomera. Mana yo mwijuru ungwirize gukomera. Haleluya. Imana, Mana ndakwinginze, ndakwinginze ngo ugwirize aba bantu, utugwirize gukomera. Tugaruka utuzure. Udukuri kuzimu, tugwirize gukomera. Hamagara umuntu mwicanye umuvuze mu izina n'iburyibuka. Muhamagara umuvuze mu izina. Mubwire ngo gwiza gukomera. Gwiza gukomera. Ongera ukomere. Komera cyane. Hinduka igikomerezwa. Mu mwuka ni mubi bikomerezwa. Mu izina rya Yesu. Abantu bazi Imana yabo. Ariko abantu bazi Imana yabo. Abantu bamenye Imana yabo. Haleluya. Bazakomera. Bakora iby'ubutwa. Komera Imana amashyi n'impundu nyinshi cyane. Sakuza uvuge ngo uhereye nonaha. Vuga ngo uhereye nonaha. Ndakomeye. Komera Imana amashyi menshi cyane. Isaha ni isaha yo kugarukwaho. Kugarukwaho n'Imana yacu. Kakugarukwaho na none. Abantu bumva barimo kugarukwaho n'Imana nibavuge ngo haleluya. Abantu bumva presence y'Imana iri kumwe nabo nibavuge ngo haleluya.
igihe ninjiraga muri iteraniro bakiririmbiriya ndirimbo yo mu gakiza numvaga presence y'Imana hano numvaga kuhaba kw'Imana hano Imana igarutse ku bantu bayo Imana igarutse ku bantu hari abantu bahembutse hari abantu bazutse haleluya muri iteraniro nabadukugiye ku bihumuriza ibihumbi ndabona abantu barimo bagarukwaho n'Imana ndabona abantu barimo bazuka ndimariye ndimo ndabona abantu bava ikuzimu ikuzimu bakava aho bari barashizwe ahantu abarozi bari baragushize vayo abana abadayimoni bari baragushize zuka uveyo mu izina rya Yesu haleluya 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 Imana ni kugwiriza imbaraga Yesu ashimwe cyane Amen, amen. Aleluya. Aleluya. Reka dusome Daniyeli ibice cumi, umurongo wa cumi na rimwe. Ni ubuhanuzi. Aya magambo turimo kuvuga ni ubuhanuzi bwawe. Kubaho mu buzima bw'ibikomerezwa. Haleluya. Iyo udakomeye mu mwuka uba warapfuye. Ndetse uri kuzimu. Ntacyo uri cyo rwose. Ubumeze nk'igikoresho cy'amashanyarazi nka televiziyo y'umuriro wagiye cyangwa nk'izi ndangururamajwi umuriro wagiye ubu uri umuntu usanzwe umugore muri Kenya yabajije Pasiteri Bonke yararangije ibitarano umugore wo muri Kenya aramwegera ngo Pasiteri ngo ndagira ngo unsobanurire ngo narakijijwe ngo ariko kenshi ngo abadayimoni bakunda kungendagenda mu mutwe ngo mba numva abadayimoni bangendagenda mu mutwe bamvugisha Bonke amusubiza igisubizo akigitangira wagira ngo ntiyari yumvise ikibazo cye aramwe ngo nkiri umwana ngo nakundaga isupu y'inyama ngo iyo nabwo ndi mu gikoni ngo iwacu batetse isupu y'inyama yabiriye ku mashyiga ngo nakundaga kubona isazi ziri ku mashyiga zirimo kurya iyo supu ngo ariko ubuzima bwanjye bwose sinigeze mbona isazi zicara ku mashyiga ashyushye ntabwo mwabyumvishe bwira umuntu mucye ngo nta sazi yakwicara ku mashyiga ashyushye nta hembe nta nyabingi nta ruzingo rwa gufata wa mukobwa we mwinyamwe ngo baramvinze niwe akakuzinge bajye bakuzinga ntibifate bajya bakuvuma umuvumo ntugufate kubera ko ukomeye garukwaho n'Imana uzuke uve ikuzimu kandi ugwize gukomera Daniyeli icumi umurongo wa cumi na rimwe arambwira ati yewe Daniyeli mugabo ukundwa cyane nimvuga Daniyeli fata ku rutugu rw'umuntu mwicaranye hari marayika w'Imana uje muri iteraniro bimubwiye hamagara umuntu mucanye muvuze mu izina mubwire ngo hari marayika w'Imana uje muri iteraniro aravuze ngo nimvuga Daniyeli uvuga izina ryo ngo aravuze ngo yewe Daniyeli mugabo ukundwa cyane yewe Shariloti mugore ukundwa cyane yewe mushumba Sele mugabo ukundwa cyane hamagara umuntu mucanye umuvuze mu izina mubwire ngo hari marayika hari ikiganza cy'Imana hari marayika w'Imana uje muri iteraniro aravuze ngo yewe Daniyeli vuga izina ry'uwo yewe Daniyeli mugabo ukundwa niba ari umugabo niba ari umugore umubwire umugabo cyangwa umugore mugabo ukundwa cyane komeza shariro umva amagambo ngiye kukubwira umva bwira umuntu mwicanye ngo marayika w'Imana yavuze ngo umva amagambo ngiye kukubwira umva amagambo Imana igiye kukubwira wowe uri muri iri teraniro nawe nkurikiye ku bihumuriza ibihumbi haguruka weme bwira umuntu umwe muhamagara muvuze mu izina muhamagara muvuze mu izina mubwire ngo marayika w'Imana aravuze ngo yewe Daniyeli mugabo ukundwa cyane haguruka weme ntiwongere kwemera gukandamizwa karande ntizikuka gukandamize abarozi ntibakugukandamize imivumo ntikagukandamize mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haguruka weme haleluya
abazi imana yabo ntabwo bagomba gukomeza gukandamizwa sakuza ujya ngo ndabyanze mu izina rya Yesu imyuka mibi irari kuniga abadayimoni barabakuniga satani yaragusuzuguye barakuzinga bikagufata baragutega ibirozi bikagufata babisize kukaza aho ukora birafata sakuza ujya ngo ndabyanze Hari ukuboko kw'Imana kuje hari marayika wakuntumyeho agukozeho aravuze ngo wowe muntu ukundwa cyane haguruka wende haleluya marayika w'Imana akugarutseho uwiteka akugarutseho kugira ngo akuzure akongerere gukomera abantu bazi Imana yabo abantu bazi Imana yabo barahagurutse kandi Imana ihagurukije abantu pe abantu barahagurutse mugiye kubona abantu bakorera Imana mu buryo budasanzwe mugiye kubona imbaraga mu buryo budasanzwe abantu bagiye kubaho mu buzima bw'ibyo bizera Imana irimo irahagurutsa abantu hari ukuboko kwa marayika kurimo gukora kuri buri muntu hari Imana irimo gukora ku bantu bayo ngo bahaguruke beme haleluya bekeraho bwira umuntu mucanye ngo rekeraho gukandamizwa rekeraho kugenda wunamye rekeraho guhinamirana rekeraho guhora mu bwoba rekeraho guhora wikanga rekeraho guhora utazi uko bizagenda haguruka weme Yesu ashimwe abantu bahagurutse bakema bagakomera bakazuka nibavuge ngo haleluya muweho vuga ngo uhereye none nimvuga izina ryanjye nawe uvuga iryawe uhereye none kuri iyi tariki kuri uyu munsi muri uyu mwaka yewe Kayitare Yohani Batista ndahagurutse ndemye mu izina rya Yesu Kristo ndakomeye kandi ngiye gukora iby'ubutwari Haleluya Haleluya! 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 Yesu shimwe. Reka dusoreze muri Daniel. Tusoreze muri Daniel ibice 10. Umurongo wa 18 n'uwa 19. Daniel ibice 10. Umurongo wa 18. Turaza gusoma undi murongo umwe. Reka dusome Daniel ibice 10. Umurongo wa 18 n'uwa 19. Wasaga n'umuntu arongera nkoraho arankomeza. Amina. Amena. Wasaga n'umuntu abigenza ati. Ariko abantu bigeze kugendererwa n'Imana bakumva ko bari kumwe nayo nibavuge ngo haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Vuga ngo Yesu w'i Nazareti. Yesu w'i Nazareti. Niwe Daniyeli yavuga ngo usa n'umwana w'umuntu. Arongeye vuga ngo arongeye agukozeho ngo arongera nkoraho arankomeza haleluya haleluya korwaho akira gukorwaho n'Imana ongera ukomere komera muri karitsiye utuye komera muri korari uririmbamo komera mu bucuruzi bwawe komera mu kazi aho ukora haleluya abatazi Imana nibakakurusha gukomera abasinzi n'abarozi n'abasambanyi hasi abantu bazi Imana yabo nimubakomerane haleluya muhinduke ibikomerezwa mu izina rya Yesu komeza shariho arambwira ati yewe mugabo ukundwa cyane ngo ongera
yewe mugabo ukundwa arambira ngo aronge itangira 18 wasaga n'umuntu arongera wasaga n'umuntu arongera ankoraho arankomeza arambira ati yewe mugabo ukundwa cyane yewe mbwira umuntu mutere ngo urakundwa shaho urakundwa we urakundwa ijurira gukunda data wa twese aragukunda mwuka wa yagukunda oh yesa yagukunda mubwire ngo urakundwa we urakundwa sha uri nkora mutima y'Imana nunyira mu migezi itemba ntuzasha nunyira mu birimi by'umurongo bizagufata urakundwa Imana izatanga ingabo zipfe ku bwawe haleluya urakundwa kubera kuri igikomerezwa amen witinya soma shariro soma witinya amahoro abe muri wowe aravuga ayongera nkoraho arankomeza arambwira ngo yewe mugabo ukundwa witinya hamagara umuntu mwicanye mubwire ngo witinya muntu ukundwa witinya amahoro nabe muri wowe abari babuze amahoro nababemo ingo zari zibuze amahoro nazijemo haleluya abari babuze amahoro kukaza amahoro nabe muri wowe amahoro nabe muri wowe wa muri karitsiye amahoro nabe muri wowe komera koko komera umva ngo amahoro nabe muri wowe mugabo kunga amahoro nabe muri wowe ngo komera haleluya iyo bivuzwe inshuro ebyiri shawe bikavuga inshuro ebyiri sakuza uvuga ngo ndakomeye bwira umuntu mwicanye ngo ntuzongere kunyitiranya sha mubwira ngo ntuzongere kunyitiranya isi ntizongere kubibeshaho hari marayika uje ukugarutseho aravuga ngo yewe mugabo ukundwa komera koko komera ngo komera koko mureke asome mwumve hanyuma umwuka wera turaje tuwuzure ongera uhasome ongera usome uhere ku murongo wa 18 wa 19 wasaga n'umuntu arongera nkoraho intege nke wagize ibyo birazireba ibyakubayeho mu bihe byashize birazireba icyo tureba ni uko wongeye gukorwaho ni uko usa n'umwana w'umuntu wongeye kugukoraho haleluya kandi umuntu wakozweho sha umuntu wakozweho amina haleluya arabwiwe ngo yewe mugabo ukundwe komeza arambwira ati mugabo ukundwa cyane witinya ukundwa cyane witinya amahoro abe muri wowe amahoro abe muri wowe komera koko komera komeza usome ugeze ku murongo wa 19 wawurangije ntawundi ukurikiraho tukivugana mpera ko ndakomezwa tukivugana mpera ko ndakomezwa tukivugana abantu bumva no kuvugana n'umwuka wera muri iteraniro hera ko nimuhereko nimufatireho sha mufatireho muhite mukomera bwira umuntu mucyare ngo uhere ngo ubunona ubunona hambaye igikomerezwa ubunona ndakomeye utawuvuga ngo ndakomeye uryamuvuga ko ukomeye ujya ubyuka uvuga ko ukomeye ujya uririmba uvuga ko ukomeye haleluya haleluya ngo tukivugana ako kanya ntabwo ari ejo uvuga ngo ntabwo ari ejo iri sezerano ntabwo ari iry'ejo iri sezerano ntabwo ari iryo mu kwezi gutaha iri sezerano ntabwo ari iry'umwaka utaha ahubwo tukivugana ako kanya nyimara kumva ko ari Imana ivugana nanjye nyimara kumva ko ari umwuka wari uvugana nanjye mperako hahamagara umuntu mwicanye muvuze mu izina mwahamagara muvuze mu izina mubwire ngo herako nonaha herako ukomezwe komezwa komera mu izina Chayes ndavuga nti databuja avuga abantu barimo barakomera pe haleluya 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 haleluya
Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Bwira umuntu mucyane ngo uri igikomerezwa. Abarozi baroroshye. Abadayimoni baroroshye. Imyuka mibi iroroshye. Satana aroroshye. Twebwe na Yesu turi ibikomerezwa. Turi ibikomangoma. Kubera ko twamenye Imana yacu. Abantu bazi Imana yabo bazakomera kandi bakora iby'ubutwari. Haleluya. Reka dusoreze muri Mika 5 umurongo wa 3 wonyine. Mika 5 umurongo wa 3. Haleluya. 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 Amen. Kubaho mu buzima bw'ibyo twizera. Abantu bumva nta muyaga uzongera kubanyeganyeza nibavuge ngo haleluya. Azakomera. Uyu ni Mika ahanura Kristo. Aravuga ngo kandi azakomera. Azakomera aragira umukumbi we afite imbaraga z'Uwiteka. Azakomera yahanuraga Kristo Mika ngo azakomera aragira umukumbi we afite imbaraga z'Uwiteka. Ni icyubahiro cy'izina ry'Uwiteka Imana. Ngo ni icyubahiro. Azakomera aragira umukumbi wafite imbaraga z'Uwiteka n'icyubahiro. Ego. Cyizina ry'Uwiteka. Cyizina ry'Uwiteka Imana. Urumva uturagiye. Bwira umuntu cyangwa uturagiye. Uwadupfiriye. Uwaduhinduye abana. Arakomeye. Kandi aragiye umukumbi we. Niwe uturagiye. Niwe uturinze. Atubereye maso. Atwitayeho. Arakomeye. Haleluya. Amen. Naho tubikubwira umuntu cyangwa naho tubikomora sha. Naho tubikomora. Naho tubivana. Ntago ari ibyo twihimbiye. Tubivana ku wungeri mwiza wacu. Arakomeye. Arakomeye. Data wa twese mwiza arakomeye. Komeza sha rero. Kandi nabo bazakomera. Urumva? Kandi nabo bazakomera. Kuko icyo gihe azaba akomeye kugeza ku mpera z'isi. Ngongukira. Umva bwira umuntu mucyane ngo ntagakomeye wenyine. Nabe barakomeye. Ngo kandi nabo bazakomera. Kugeza ryari? Kugeza ryari? Kugeza muri 2025. Kugeza muri 2025. Kugeza wakoze ubukwe. Kugeza n'umusaza. Kugeza ku mpera. Yesu. Abantu bazi Imana yabo barakomeye kuva mu itangiriro kugeza mu iherezo. Komera Imana amashuri y'ibyo bintu byumve. Haleluya. Baho mu buzima bw'ibyo wizera. Mubeho mu buzima bw'ibikomerezwa. Kasa umuntu wese wicaye ahaguruke. Haleluya. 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 Tugiye gusenga dushimira Imana. Twakira. Dushimira Imana ku byo twakiriye. Mana buri wese ashyirijwe hejuru agira ibintu abwira Imana kubwo asobanukiwe neza ko ari igikomerezwa. Imana ikugarutseho. N'ubundi wigeze kubimenya. Hari igihe wigeze kubaho udatinya, ariko muri iyi minsi wari warakandamijwe. Imana iraguhagurukije ngo weme. Imana irakuzuye ngo uzuke. Imana ikugarutseho. Imana ikongereye gukomera. Imana igukozeho ngo weme. Komera koko komera. Haleluya. Ngo mpereko nimuhereko. Bwira Imana kuhereko. Uti mpereko none ndakomeye. Buri wese nagira ikintu abwira Imana. Buri wese nashijwe hejuru. Data ndagushimiye kuri umwami mwiza. Ndagushimiye kuri Imana nyamana. Ndagushimira gukomera kwawe Data. Haleluya. Urakomeye mwungeri mwiza. Urakomeye mushumba w'intama. Urakomeye mutware w'abatware. Kandi ijambo ryawe riravuze ngo abantu bawe nabo bazakomera. Ngo kandi abantu bo bazakomera. Kandi Daniyeli yavuze ngo bazakomera bakora iby'ubutwari. Haleluya. Dawidi nawe yaravuze ngo ungaruke unzure. Unkure ikuzimu. Unkoreho. Unyongerere gukomera. Imvi
zizayinde ziburuyenzi mbwira abazavuka gukomera kwawe mana turashaka kubwira abavandimwe bacu gukomera kwawe turashaka kubwira imiryango yacu gukomera kwawe data haleluya kandi kubera kukomeye ukaburi papa bwite ukaburi data utari data wacu ubu ntabwo uri marume ntabwo uri masenge ntabwo uri mama wacu ntabwo uri mubyara wacu ni papa ugukomeye rero tukaba turi abahungu bawe ijambo ryawe ravuze ngo nabo bazakomera natwe turakomeye kuva none duhereye ko turakomeye ndahanura gukomera ndahanura guhinduka ibikomerezwa itoro rya Kristo nirikomere abana b'Imana nibakomere mu izina rya Yesu ibibaca intege n'ibihunge kuva none tugiye kubaho mu buzima bw'ibikomerezwa mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti urakoze mugabo w'amahanga urakoze muremye ijuru n'isi abahungu n'abakobwa bawe bakesha gukomera wowe ni wowe tubikesha tugukomeye amashyi menshi n'impundu nyinshi cyane data haleluya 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 dambura amaboko yawe usakuze cyane uvuge ngo mpereye ko ndakomera kubera ko papa akomeye nanjye ndakomeye koma ku rutugu rw'umuntu umwicanye umubwira ngo urakomeye ntihazagire wongere kugucisha mu ijisho buryo urakomeye amashuri waba warize uko yaba angana aho waba ukomoka uko haba hameze uko waba ibiro waba ufite waba uri wowe wese imyaka waba ufite upfa kuba waravutse ubwa kabiri upfa kuba uri umuhungu w'Imana ukaba uri umukobwa w'Imana kubera ko papa akomeye natwe turakomeye amena Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Mana ndagushimye ndaguhimbaje ngushimiye kuvuganye natwe muri iteraniro ndagushimiye kuvuganye n'umukumbi wawe ngushimiye kutwunamuye ngushimiye kutuzuye ngushimiye kuduhaye kwema ngushimiye kutugarutseho kandi udukomeje kandi nawe urakomeye mwami duhe kubaho muri ubwo buzima duhe kuba mu buzima bw'ibyo twizera duhe kubaho nk'ibikomerezwa kuri iyi si mana data haleluya mu izina rya Yesu Kristo genda udufashe twese mwuka wera akomeze kutubashisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amena amena